Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akunze ba radiyo inkingi basubije muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Buruseli mu Bubiligi. Turi kuwa gatanu ku itariki ya 22 z'uku kwezi kwa karindwi muri 2022. Mwese ndabasuhuje ngarutse ku kiganiro nakoze ejo bundi aho nababwiraga ibyerekeye ingabo z'u Rwanda muri Mozambique n'ukuntu amasosiyete ya FPR Inkotanyi yatangiye gufata y'ibirindiro, akaba yaratangiye gufata ku bukungu bwo muri Mozambique. Nageze aho naromenya amakuru arambuye, nababwiye ko isosiyete company yari iriyo hariya yitwa NPD akaba ari isosiyete ya Crystal Ventures ishinzwe ibintu by'ubwubatsi, mbese ibyo bise ngo ni engineering, ni ukuvuga bakorana n'amaproje bagakubita umubare bakavuga bati ibintu bizagera bitya. Mbese murumva ibintu byo kubaka bibamwe imibare myinshi cyane, kandi bubaka ibintu byose, ari kubaka ibiraro, ari kubaka izo za gari ya moshi, ari kubaka ibiki, mbese bashinzwe ubwubatsi. Ni ibintu bikomeye cyane rero. Ariko umuntu yarambwiye ati muri Mozambique hariyo iriya sosiyete NPD, ariko iyi sosiyete iriyo nanone ikomeye yitwa Masefield Ventures Mozambique. Ati niyo sosiyete ya FPR ikomeye cyane nanone iriyo. Ati rero ntabwo ari sosiyete imwe iriyo yonyine, ati hariyo niyo yitwa Masefield rero ni sosiyete ntabwo bakunze kuyivuga cyane, ariko nayo ni sosiyete ya Crystal Ventures cyangwa se bibangikanye, ariko byose ni amasosiyete, ni amakampani ya FPR Inkotanyi. Iyo sosiyete rero Masefield Mozambique ihagarariwe n'umuntu witwa Pasteur Kayisire Pasteur. Iyo urebye mu bintu bye usanga niyo urebye kuri LinkedIn ni urubuga bashyiraho abantu bose bazi ko bafite ubumenyi, bafite ubushobozi, bashyiraho ibyo bakora cyangwa ibyo bakoze n'amadiplome n'amashuri bize, kugira ngo mbese abantu babashaka bazabasangeho, babaha akazi mpuzamahanga, cyangwa se ni ahantu rero bajya gushaka abantu bazi ubwenge, bafite icyo bita know how, bazi ku bintu bigenda, baba barabyize, bakerekana ko bafite n'inararibonye muri ibyo bintu. Ni urubuga rukomeye cyane rero rujyaho impuguke gusa n'ibihangange, uretse ko umuntu wese yabishyira, ariko abenshi bashyiraho kugira ngo nyine bigurishe, mbese babone akazi kagaragara. Uyu rero Kayisire Pasteur ugiyeho usanga yaranditse ko ari ashinzwe ibintu by'ubwubatsi, construction director NPD. Donc ni ukuvuga ko ari umuntu utegeka NPD mu Rwanda, ariko ubu ngubu bamushinze icyo gice cya Masefield muri Mozambique. Murumva rero ko ari Crystal Ventures ifite NPD, nanone bafite iriya Masefield. Ni ukuvuga rero ko ni amasosiyete acomekanye, kuko murabona ko yandika ngo ni NPD part of Crystal Ventures. Ni ukuvuga rero ko nyine kiriya kigo gikomeye cya Masefield niwe bagihaye batigenda ujye gutegeka Masefield Mozambique. Ikaba rero ngo nayo ifite ibiraka byinshi cyane cyane byo gucukura, byo kubaka inganda hariya muri Mozambique, cyane cyane ko yari yagiye muri ririya soko rya Total. Ikindi twavuga kuri Masefield nuko ni sosiyete ikomeye cyane, usanga yo yarashatse kugira ngo mbese ifate imigabane muri Afurika. Umuntu wamaye amakuru yambwiye ati ahantu hose ubona ziriya ngabo z'u Rwanda zijyana na Masefield. Ni ukuvuga ko ingabo z'u Rwanda igihe zirimo zivuga ziti tugiye gutegura aho tuzakambika, abantu ba Masefield nabo baba bahari bakavuga bati, bakagenda bakavuga bati twebwe tuzafata iki. Ni ukuvuga rero ko baba bagiye gufatana n'ubutegetsi, bakavuga bati ko tuje kubatabara, nimutwereke natwe icyo turaba turarya, icyo turafatamo n'iki. Nuko rero ngo bigenda. Ntabwo ari ibyo gusa, kuko ubwo ni ukuvuga ko aho ingabo z'u Rwanda ziri nk'ariya za Centrafrique, za Sudani y'Epfo, aho hose ingabo z'u Rwanda ziri, iriya Masefield yahakubise amajanja. Ariko ntabwo ari ibyo gusa, nabonye ko Masefield ifite ishami muri Zimbabwe rikomeye cyane, naryo ritegekwa ngo n'uwitwa Vincent Zigira. Nawe nabonye kuri LinkedIn, sanga ari umuntu ukomeye cyane muri 2019. Murabona ko yategekaga Bourbon Coffee ya Crystal Ventures. Muzi ko Crystal Ventures ifite amashami menshi cyane, narayababwiye. Nta shami na rimwe ryerekeye mu bukungu bw'igihugu itigeze ifata. Na Masefield rero niko imeze. Uriya rero Masefield mwabonye ko nabonye ko iyo ugiye ku rubuga rwayo usanga iri mu bintu by'ubwubatsi,
ikaba mu bintu byo gucukura za mine, ikaba mu bintu by'ubuhinzi, ikaba mu bintu by'amashyamba cyane cyane. Niyo mpamvu rero iri muri Congo, hariya muri Congo naho ifiteyo ishami muri Congo Brazzaville, rihagarariwe n'umudamu witwa Yvonne Mubirigi. Yvonne Mubirigi nawe narebye ku rukuta rwa Twitter usanga nyine akorera iya Masefield Ventures Congo Holding. Ni ukuvuga rero ko iya Masefield nk'uko nababwiye, amakuru nabonye ni uko ubu ngubu iri mu bihugu 5 bya Afurika ahantu ifite amasoko agaragara. Tukiri aho muri Congo rero, kugira ngo iriya Masefield igereyo irinde yashyirayo n'uriya mudamu ngo ayihagararire, muribuka ko Perezida Kagame yakoze urugendo muri Congo muri uyu mwaka mu kwezi kwa kane. Mu kwezi kwa kane ku itariki ya 12 niho u Rwanda na Congo niho basinye amasezerano y'ubutwererane y'ubuhahirane, ariko bayasinye nkuko mu bisoma hariya mu gihe barayasinye. Icyo gihe Masefield isinya amasezerano yo kugira ngo izakore mu cyambu cya icyo bita Port Sec. Port Sec ni ukuvuga ko iriya Congo Brazzaville iri ku nyanja. Ikarita y'ibonye usanga ko iri ku nyanja. Noneho iyo bavuga Port Sec ni nko kuvuga bati ikiraro kitari hafi y'amazi cyumye, ikiraro cyumye. Ni ukuvuga ko ibintu byose biva mu nyanja, tuvuge bivuye i Burayi, bivuye hehe, bivuye za Singapore, za container, ni ukuvuga ko hari abantu bazirambika. Mbese Port Sec ni ikintu kimeze nk'amajerwa yo mu Rwanda. Ni ukuvuga ko ibintu byose bivuye hanze biraza bakabirunda aho ngaho. Noneho douane no gupakurura no kugira gute, ni ibintu rero bikomeye kugira ngo biba biri mu bukungu bwinshi, kugira imodoka zo ziva mu mahanga ibiki. Ibyo rero ngo byafashwe n'iriya Masefield. Noneho rero Crystal Ventures nayo yafashe ibindi byo guhinga, byo gutema ibiti. Muzi ko amashyamba ya Congo yuzuye. Mbese bafashe amasoko menshi cyane. Icyo gihe iriya Crystal Ventures yasinye amasezerano asinywe na Dr Kayonga. Dr Kayonga muzi ko ari we CEO wa Crystal Ventures, no kuvuga Chief Executive Officer, no kuvuga umuntu utegeka ya Crystal Ventures. Ariko hejuru ye nabonye hari umugabo witwa Biraro Obadian. Biraro Obadian muri ko ari wa mugabo wari umugenzuzi w'imari ya leta. Ubu rero niwe bahaye ibyo byose kugira ngo abitegeke. Ubu niwe murumva ko bagenda bafata abantu b'ibihangange. Obadian mwajyaga musoma raporo ze zabaga zisobanutse. Ubu rero noneho bamujyanye hariya iwabo, bakuriye bishyira, bamujyana mu masosiyete yabo prive. Ariya masezerano rero basinye nk'uko mubibona, nayo nayaguyeho. Ayo masezerano yasinywe na Vincent Biruta, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda, Dr Vincent Biruta. Hanyuma ku ruhande rwa Congo yasinywe na uriya mugabo witwa Denis Christel Sassou Nguesso. Denis Christel Sassou Nguesso niwe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubutwererane n'Amahanga. Niwe rero basinye amasezerano. Uriya Denis Christel Sassou Nguesso akaba ari umuhungu wa Perezida wa Congo, Perezida Sassou Nguesso. Ayo masezerano nk'uko nababwiye nayaguyeho. Umuntu yasomye neza usanga n'ingingo yayo ya 4 n'iya 5 nivuga ayo masezerano ahatse iki. Ni ukuvuga ngo ko bazagirana ubutwererane mu buhinzi, korora amafi, kuyaroba, mu byerekeye inganda, mu byerekeye ubukerarugendo, mu byerekeye bya murandasi, mu byerekeye ibyanya by'inganda, mu byerekeye ibyo kubaka no kugura amazu, mu byerekeye ubushakashatsi n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Hanyuma ayo masezerano arimo igika cyo gutwara abantu n'abantu, hakabamo n'amasezerano ku byerekeye ihinduka ry'ikirere ndetse no gufasha mu bintu by'ubutegetsi n'ibaruramibare. Icyo gihe rero mumva ayo masezerano iriya n'ingingo ya 4 n'iya 5. Reka turebe ingingo ya 6. Usanga barayahambiriye. Ingingo ya 6 iravuga ngo habaye intambara, ngo ni ukuvuga ko noneho inyungu zariya amasosiyete zikagira ikizihungabanya, ngo icyo gihe hagomba indishyi. Ngo ntabwo icyo gihugu, ni ukuvuga ko igihugu kimwe kitazavuga ngo ntabwo cyariha ikindi. Ariko murumva Kongo yo nta kifite mu Rwanda, ariko bari abo bagezeyo. Hanyuma rero iyo ngingo irongera ikavuga ngo ibintu by'isosiyete imwe cyangwa by'igihugu kimwe ngo ntibishobora gufatirwa n'ikindi, ngo biramutse bifatiwe
ngo tuvuge habaye nk'abasirikare babifatiye, cyangwa ni ukuvuga mbese baravuga bati haramutse habaye kudeta noneho nk'abasirikare bakavuga bati ibi byose bibaye iby'igihugu, icyo gihe nabyo bavuga ko bagomba kubariha kubibasubiza kandi bakabaha indishyi z'akababaro. Hanyuma rero ikindi kirimo nuko kohereza amafaranga nabyo nta nkomyi bizagira, amafaranga yose azajya aboneka muri biriya bintu azajya yoherezwa mu kindi gihugu nta nkomyi. Ni ukuvuga ko u Rwanda rwaratangiye, nabwiye ko ruriyo ubu ngubu rwatangiye akazi karwo. Muzi ko Crystal Ventures yagezeyo igahita ifata ahantu ngo hegitari 12,000 yagombaga gushinga isosiyete yabo. Muribuka ko ubushize nababwiye ko abantu bamwe bo muri Kongo batangiye kuvuga bati ibyo bintu ni biki, abantu ko baza bakamara ubutaka bwacu bakabufatana. Mbese murumva nyine bo bateye imbere, bararangije. Ibyo rero nibyo bita byo kujyana amafaranga no kuyohereza, baravuga ngo rapatriement de capitaux, no kuvuga nyine imari bagomba kuzohereza nta nkomyi. Ikindi umuntu yavugaho nuko nkuko mubibona muri aya masezerano n'ikinyamakuru igihe cyabigarutseho, kuko muzi ko ari cyo kiba gifite amakuru nyayo yizewe. Ariko icyo umuntu yavuga nuko murabona mu masezerano basinye amasezerano amwe yasinywe na Dr Kayunguriya muri Crystal Ventures, andi asinywa na Masefield ya societe nayo ya FPR. Ni ukuvuga ko muri ruriya rugendo Perezida Kagame yari yakoze, ngewe icyo navuga nuko yari yakoresheje amafaranga ya leta, ariko nk'uko mubibona mu masezerano yose yasinywe nta na hamwe leta igaragara, kuko ari Crystal Ventures, ntabwo ari iya leta, ni iya FPR ku giti cyayo. Hanyuma ari na Masefield nayo ntabwo ari iya leta, ni iya FPR ku giti cyayo. Ni ukuvuga ko ari amafaranga ya leta bayakoresheje mu nyungu zabo, nk'uko duhora tubivuga, buriya kandi n'ubundi nabyo byaragaragaye. Maze rero nibyo nababwiraga, ako kantu ka Masefield nicyo twafatamo, nuko FPR ifite amasosiyete acomekanye n'ibyo bita za capital croisés. Ni ukuvuga imari zicanze. Ni ukuvuga ko wavuga Crystal Ventures, iriya Masefield ifite, mwabonye ko ifite amashami nk'aya Crystal Ventures, ifite ndetse na biriya byerekeye gucunga umutekano nka bimwe Crystal Ventures ifite bya Intersec Security nayo irabifite. Ni ukuvuga rero ko ni sosiyete ya pembe nayo igenda, kuko amasoko ni menshi kandi noneho biriya bya croisement de capitaux bigira inyungu, bifasha ariya amasosiyete kubona amafaranga menshi, kubera ko bagenda bayahanahana ntumenye uko byagenze, ndetse rimwe na rimwe n'abagenzuzi ba leta ntibamenye uko byagenze kugira ngo basoreshe, kuko iyo harimo za capital croisés kuriya birarushye cyane kumenya uko amafaranga agenda, umwe ayaha undi akayaha undi umwe akayajyana hariya akagura ibintu, ibyo bintu bikongera bikagurwa n'iyo sosiyete. aba ari ibintu bicangacanze, niyo mpamvu ubona bagenda babicomekanya, ndetse aho imwe iri n'indi ikaba ihari kandi zidakorana, imwe ifite isoko ryayo indi ifite isoko ryayo, ariko nyine uzibyara n'umwe nk'uko nababwiye. Maze rero reka n'icyo kintu cya Masefield nashaka kubabwira nacyo ko gifite amasoko hariya, ndetse cyo kikaba gifite amasoko mu bihugu, ngo barabarura ibihugu 5 bya Afurika. Ubwo rero n'ibyo nababwiraga, nuko nyine nari mvuze nti inkuru nayo kamuyimenye, twari kujya tuvuga Crystal Ventures, mumenye ko hari nditwa Masefield Ventures. Ikindi twafatamo nuko FPR na Kagame na FPR barakataje mu bintu byerekeye gushaka amafaranga. Icyakora ibyo ngibyo ntawabibaveba, buriya ngo umugabo n'uryo utwe akarya n'utw'abandi. Murumva ko havuye mu Rwanda bafite amafaranga, ubu ngubu bageze muri Congo, bageze muri Zimbabwe, bageze muri Central Africa. Ayo ni amafaranga, ariko muravuga muteze amafaranga bayakura, kuko hariya mu masezerano basinye muri Congo, hari naho Congo yasinye amasezerano n'ikigo le fond d'investissement ya Crystal Ventures. Ni ukuvuga amafaranga y'umwimerere ya Crystal Ventures, Congo ni ukuvuga ko ishobora kujya kuguzayo. Ni ibintu bikomeye kumva sosiyete iguriza igihugu, ntabwo ari ibintu cyane igihugu nka Congo kandi gikize gifite peteroli. Ariko nyine murumva ko niba bavuga bati turabaguriza, ni ukuvuga ko batanga hypothèque. Rero ni ukuvuga ko iyo umuntu akugurije umuha ingwate ni iki? Congo ifite ibintu byinshi byo kugwatiza, ifite iyo peteroli, ifite amashyamba, ifite ubutaka, ifite ibintu byinshi cyane, ifite rero n'amabuye y'agaciro. Ni ukuvuga rero ko nuko bagenda babifata bakavuga bati twabahaye amafaranga, ingwate ni iyi, igihe mutarayidusubiza turaba turimo
ducukura, turimo tubaza imbaho, turimo dufata peteroli. Murumva ko atari ibintu byoroshye, mbese amafaranga bayafashe umurizo kandi mwavuga mutaye amafaranga bayakuye, ariko nigeze kubibabwira biriya bintu byo muri Kongo, buriya barwana na Kongo, iriya Kongo Kinshasa, Kongo RDC, bakuye amafaranga menshi, aho barwanaga hose bagwaga ku bintu bya ibirundo bya zahabu, ibirundo bya diyama, bagwaga kuri za banki zuzuyemo inote z'amadolari, bagaterura ibifurufumba n'ibindi. Amafaranga menshi cyane rero niyo barimo bakoresha hariya. Icyakora bashoboye kubakoresha ko murabona ko barimo batera imbere mu bucuruzi no mu mafaranga, barayafite menshi cyane. Ibi ngibi kandi by'amafaranga ntabwo ari ibintu tuvugiraho, kubera ko ndibuka Kagiraneza Deus, uriya atajya muri FPR, yahoze akora muri finance mu Rwanda, yagiye muri Kongo igihe barwanaga hano, aba mu Bubiligi kuko ariho yabonye ubwenegihugu bw'Ababiligi. Yagiye kuvugamo, aravuga ati ngewe ndibuka ndi muri Kongo icyo gihe twabonaga miliyoni 30 z'amadolari buri kwezi, ati tukayohereza mu Rwanda, ariko ayo mafaranga ati ntahubona agaragara muri bije y'u Rwanda. Murumva rero aya mafaranga miliyoni 30 kuva 95 96 kugeza ubu, kuko ntabwo bavuyeho. Mwumvise ko n'ubu ngubu baracyayigiganira n'uriya mu mutwe wa 23, n'amafaranga menshi cyane. Rero murumva kuva icyo gihe bacukura, bagurisha, hiyongereye kuri ibyo ngibyo bagiye basahura n'amafaranga menshi, barimo rero barayakwirakwiza kugira ngo badakomeza kuyagumana aho ngaho atagira icyo akora. Maze rero reka ndekeraho, baravuga ngo ntacyo mvuze ntiteranya. Ngaho mwirirwe, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.